bagiye kutureba cya munsi nagira ngo mumundire mbahe ibimenyetso bigaragaza ko tugiye kwakira umwami n'umwamikazi. Ndavuga Andre na Bonete, urabibwirwa n'urwambo rw'ishakwe yakirwa ndetse n'umutaka w'ingoma inyahura ibihumurizo. Maze kumva ko ndaretse ikimba ndavuga urugunda urusengo incuragane n'umurangi. Baraza kandi kumva amabina yakebye neza kandi akiranuye, aho ndavuga ibyinshi kwinjira ubundi umugeni umwami n'umwamikazi Andre ndetse na Bonete baje kwinjira mu bwiyongi ugenda igimba gake gakeya, ingendo ku ngendo, intambwe ku ntambwe, bafatanya agatoki ku kandi, bibaye burundu, bibaye mahwane, bibaye mabi, kugira ngo urukundo rwabo rukunde rube igisanga n'igisagirane, kugira ngo ikibatsi n'ikiriyo cyarwo kidusangemo twese, kidusanga aho turi mu miryango hirya no hino, tucyumve tucyumvirize. Urukundo n'amahoro buri musabane buganire, ubwiza bubone kwisiga, ubundi dutame agati gaturya kandi kaze kumera, n'ibishanga b'imitanga n'imitanga cyangwa b'ingera abagabo nk'abayezi. Muze kumudira n'umubona abageni bageze mu marembo, ibyo bimenyetso byose nababwiye, mugashakirwa keza gaherekejwe n'umubyimbo n'ubwiyongi. Muze guhaguruka kuva mu byimbo mujye juru, mundize umubiri wanyu, mundize umurindi, ubundi dushyigikira abageni. Uyu ni umunsi wabo bataraboneka utazibagirana. Mu madakika makeya rero muza kuvuga ibimenyetso byose, muramenya ko abageni bahageze, dufatanye kubakira. Ubura mu mashyi yabo mu mudiho, urukundo n'amahoro tubyizihize, ibihuru bisabane biganire. Reka nsabe abakigitananga begeranye, abo ku murisho k'umutaka w'ingoma begeranye, ubundi bitegure gukeza Andre na Bonete dutame muri uwo mujyi. Ije nabafashije mu gihe dutegereje ko batugeraho, abakumirizi bari mu marembo batangire gukurura abagore n'imyugariro, ubundi twiteguriye kunimba no kunihura no gushakamba no gushagirira, nuko tubijyane muri iyo njyana. Urakagira Imana, u Rwanda n'amafaranga.